We, igihe cyose nagushakiye wari uri hano. Uri mu kadege, wasize ibiryo ku meza tugiye kurya. Ntabwo ndi mu kadege. Ibyo ni ibiki? Ni ukuri ntabwo ndi mu Zana hano kadege. telefone turebe. Ni ukuri ntabwo ndi mu kadege. None se ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ntabwo ndi mu kadege cyane. Ese ubu igitenge cyanjye ntabwo ari wowe wakijyanye? Sha urebe, nasi ubwo najya gutanga ibitenge byawe koko? Ko nagiye kugifura Sura. nkakibura cyagiye he? Ubu najya gutanga igitenge cyawe koko ku kadege koko? Ko nagiye kugifura nkakibura cyagiye he? Urebe neza, gishobora kuba kiri munsi y'igitanda. Kandi ubu ejo uzambwira ngo minerivare y'abana yabuze kandi urimo hano muri telefone uri kubikina. Nyine ni 1000 nari nkeneye ngo ndebe ko nabona 5000 nzana mu rugo. N'ubu ko wari umbwiye ngo sinze kurugiramo ntazanye ya Ni saa sita. 1000. Ni kimwe nahisizeho nubwo wakijyanye ariko. Igitenge cyanjye cyagiye he? Uze kureba neza ni ukuri chérie, Ninza kiri munsi kukwereka umuntu y'igitanda. wagihaye. Ninza kukwereka umuntu wagihaye. Aha nta muntu agihaye, genda bizi ko kiri munsi y'igitanda kuko ni 1000 nari nashyizeho aho ngaho kuri Tugende nkwereke telefone. umuntu wagihaye. Tugende mukwereke. Ahubwo njye tugende mu rugo njye kwiga munsi Tugende, tugende y'igitanda. nkwereke umuntu wagihaye. Vuba tugende. Ariko urusimbi koko ruhanze koko ruhanamaje koko.